Murakaza neza kuri Fata Max. Njyewe n'umuryango wanjye turi kwitegura kujya mu biruhuko bisoza umwaka. Ndifuza rero kujyana imodoka yanjye, ariko ntabwo nizeye neza ko ifite ubuzima buzira umuze, dore ko ifite ubukure budasanzwe. So ndashaka abantu b'abahanga bamenya uko bakosora ibibazo bihari kugira ngo njye mu muhanda meze neza. Abantu nzi bashobora gukora neza, gutunganya neza imodoka mbere yuko tujya mu rugendo ni Toyota Rwanda bakoreye Karuruma. Niyo njye kujya kugira ngo ndebe niba bampa serivisi nifuza koko mbere yuko urugendo rutangira. So Karuruma Toyota Rwanda twahageze, aho imodoka igiye kuba ubushya. Ukigera muri Toyota Rwanda, ukwakira akora byihuse ibisabwa kugira ngo imodoka yawe ihite ijyanwa mu igaraji aho igomba gusuzumirwa. Intebe ya shoferi, volant na levier de vitesse byambikwa imyambaro ibirinda kwanduzwa n'abakanishi. Hafatwa kandi umwirondoro w'ikinyabiziga kugira ngo cyitabweho byihuse hifashishijwe ikoranabuhanga rigezweho. Muri Toyota Rwanda buri modoka igenzurwa n'abakanishi bizewe. By'akarusho, Yanne ni umuyobozi w'iyi garaji ufite inararibonye muri uyu mwuga, niwe ushyiraho akadomo. Ngitangira kuganira nawe namenye ko hari poromosiyo ku modoka zose za Toyota. Dufite free check, safari free check. Iminsi isigaye mike yo kurangira, noneho umuntu uwo ari we wese ufite Toyota akayizana kuri appointment, noneho tukayakira, tugapima ibintu 28, nibura waba uvuye hano uzi ikibazo imodoka yawe ifite. Poromosiyo yo gusuzuma imodoka zose za Toyota ku buntu yatangiye ku itariki ya 15 Ugushyingo, ikazarangira ku itariki ya 15 Ukuboza 2017. Nagiye muri Toyota Rwanda mfite impungenge z'uko bakira imodoka nshyashya gusa. Ya, n'imodoka zose zigomba gukorwa, cyane cyane izikuze nizo ziba zikeneye. Ariko ntabwo bivuga ko imodoka ishaje ntabwo zigenda neza. Oya. Zifite ibintu bisaza nk'izindi, nk'inshyashya nazo zifite ibintu bisaza. Batangiye kunkorera check up for free, nta kintu ndi bwishyure, kandi barangabanyiriza igiciro 10%. Nyuma y'isuzuma uhabwa raporo y'uko imodoka yawe ihagaze. Ibigomba gukosorwa bishobora gusaba no kugura ibyuma byasimbura ibishaje. Aho ngaho ugabanyirizwa 10% ku giciro cy'ibiboneka muri Toyota Rwanda, harimo na serivisi z'ikorwa ry'iyo modoka. Iyo ibisimbura ibishaje bitabonetse muri Toyota Rwanda, ubishakira ahandi ukabizana bakabigukorera kuri iyo poromosiyo. Muri iyi poromosiyo ya Toyota Rwanda imodoka eshanu gusa nizo zakirwa ku munsi. Kugira ngo iyawe ishyirwe ku rutonde rero, hamagara kuri izo nimero ubona. Njye rero ndi umunyamahirwe cyane kubera ko nafashe umwanya wanjye nkakora checking hakiri kare. Ibibazo bambwiye birenze kimwe cyangwa bibiri, bitatu nari niteguye, ni byinshi. Ubu rero ikintu njya gukora, njya gushaka uko nabona amafaranga yo gukoresha ibyangiritse mbere y'uko urugendo rutangira.